need to bong need to ring. Oh yeah. Tombo, ase ko arangaye wakintu. Ko arangaye? Ntabwo narangaye wakano. Reka nkwereka angahe rero. Sibyo? Tombo. Yes. Shere wakubwiye ngo dushkwane. Nzanyemo ibintu bya shere. Nge ushaka kunshwanisha shere wawe? Oya, ntabwo ushaka kugushwanisha shere wawe. Aha. Ahubwo shere wawe akubwiye ngo shere ntabwo nyigukunda nabonye uri mubi. Wamusubiza ngute? Nabonye uri mubi. Eh. Oya nabonye uri mubi. Noze ko ngiye ntabwo twakomeza gukunda n'ubundi nabonye uri mubi. Oya, ari ukubwiye ngo shere nge ntabwo nyishaka gukundana nawe nabonye uri mubi. Wamusubiza ngute? Ikibazo rero ugiye kuzana n'ibyo gutukana. Wambonye ni mubi. None se ntabwo uri mubi. Ngiye ndi kukubaza ntabwo ndi kukubwira ngo nagututse. Wakora iki wewe? Nasanze uri mubi. Uko wize. Uko wize. Uko niyize. Namureka akagenda. Abakobwa se baravuze. Nta kindi kintu umubwiye. Nimubwire iki? Yaba yanyanze? Ahubwo navuga ati waratinze kubera. Ntabwo se wafokasinga ati se koko ndi mubi? Fokasinga ubwo yaba yarabibonye. Yaba yarabyitegereje ati rero buri uri mubi rwose ntabwo tukibera. Wewe se nyine wewe ntabwo wabisigarana mu mutwe. Mbisigarane se hari umuntu babimbajije ngo mbisigarane. Ni iki zamize ngo kwishuri bazabimbaza? Oya njye nari nkubajije ikintu wakora shere wakubwiye ngo shere dushwane njye nabonye uri mubi. Wamusubiza ngo iki? Ntabwo namusubiza. Namureka akigende. Ariko uzi ko uri ikigoryi koko. Nka utangiye urumva wamaze kumbona mu bubi unyise n'ikigoryi. Ntabwo ari njye wabikubonyemo kuri shere wawe wabikubonyemo. Ninde? Abo. Noneho se reka nkucenjinge kuri aka kantu sibyo? Umuntu aka kanya turi kumwe turi kuvugana sibyo? Mvuze ngo hita umera nk'ikigoryi wakora iki? Mera nk'ikigoryi? Ubu mpita nkubona umeze nk'ikigoryi. Kuri bunyishyure umbone nk'ikigoryi. Kibazo se ni amafaranga. Aka kanya njyewe mpita nkubona. Moto mera nk'ikigoryi ku buryo umuntu yahita akwibaza ati sinzi niba turi kumwe bikore ndebe utavuye hano. Ntabwo namera nk'ikigoryi ariko namera nk'ikindi kintu ku kigoryi numva naba mbaye ikigoryi kandi ariko niyo wamera nk'ikigoryi ntabwo waba ugiye kure y'ukuri. Urambwira niba wabishobora nawe kuba ikigoryi? Yego yego. Ntari ubwo kora akantu weho ntashobora nanjye ndakora kutashobora. Iyo ndi kuvuga story z'ibintu bijyanye n'ubuki ubwo nyine ndi kuvuga mba ndi gutekereza n'ibintu bijyanye n'inzuki uri kubyumva? Nyine ntubige kure cyane. Iyo mpamvu nshobora gukora akantu wowe utashobora se? Yes. Ni ukuvuga ngo iyo ntekereje ibintu bijyanye n'inzuki nibyo mpita. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu ngenda ndi kurya ubuki mu rugo muri rusange. Nkozeho diregiti iminwa ndavuga ni rero karabaye rwose. Inzuki zikunda ari ingome? Yewe muri yo akamubwira. Mbagani izo ni inzuki zakureho ziri kurya ubuki? Oya reka iki kiganiro reka tugisubize inyuma. Ubu ngubu muri ino minsi. Ntabwo ndakwishyura. Ntabwo ndakwishyura. Oya none se ntawarumbwiye ngo ngo nawe gira ikintu cyangwa se kora ibyo nkoze. Iyo nganiriye ikiganiro cy'inzuki. Wagize? Oya ntabwo nigeze nikoraho. Ibintu byose ni telekomande. Iyo ufite remote birako. Oya ntabwo byakunda ibyo bintu. Reba ni remote. Remote urayizi? Urakanda wirebeshaho. Ongera ugakore. Nakoze hose sha. Nasi ubu ngubu reka dusapoze. Ndamukobwa mpaka bize umeze gute? Nawe. Kandi mba mbishaka njyewe. Umeze gutyo se. Reka mubwire Tombo n'umusazi ntiyakifuza ko gusoma. Umusazi? Ntabwo nandi kuvuga nzanshyiraho turabiro. Nundi wajya hari warabiro wa kintu. Basi oke kora kandi. Ndakwishyura nundi. Akandi uranyishyura? Oya ninjye muntu wanyombera wanyuje ipantaro mu mutwe kandi ntabwo nakongera kubisubiramo. Kunyuza ipantaro mu mutwe. Iyi twambaye? Iyo wambaye. Ukanyuza mu mutwe? Ariko rero banza unyereke ka challenge ureke kumbeshya unyereke ibindi bintu. Ibintu ushobora kuba wakora ngewe se ipantaro. Oke akura akazi se? Sha ni wowe nabavuze b'ikigo. Ibyo uri byo n'ibintu uri kunyereka? Nyine gakwe? Ibyo ntabwo ari ibintu. Karamunaniye. Aka urakazi? Uri kumwaza se? Hoya wapi do? Ibyo byo ntabyo nzi. Ariko nanjye ikintu cya mbere ngiye kukurusha. Ni iki? Uzi kuvuga amakuru? Yes, nzi kuvuga amakuru. Uzi kuvuga amakuru? Si mwatangiye se? Tombo, twagiye. Yes. Ngiye kuguha topic. Sibyo? Yes. Mwahaye topic
y'umugabo wagiye munsi na zundi mugabo agatemagura insina ubwo sinzi cyatumye azitema sibyo sinzi nyine n'ibibazo bari bafitanye sinzi nuko bari babanye iyo nkuru yiduhe neza uyiduhe neza okay ubwo ngiye kuvuga nk'umunyamakuru ubwo ngiye kumera nk'ushaka incama tangira uvuga ati urutoki gutya na gutya umugabo gutya na gutya kuko nago turatinda aha ngaha kabisa okay nago turatinda ubwo reka ngiye kumera nk'uri kuvuga kuri televiziyo yee amakuru arabara yasangahe barasa makuru aryoshye saa saa sita kuko babiri kugendana n'ibiryo n'ubundi inda yanjye ubwo tusubiza kari kuri televiziyo n'ubundi mwaramutse ni saa sita aya winjijisha w'imari iminota avuga amakuru mwongeye kwirwa mwe mukurikiye radio ya nitwe bami tv aho tugiye kubagezaho amakuru arambuye ya masaha ya saa sita mwe mugiye ku oya ndatanya rutse mwongeye kwirwa mwe mukurikiye amakuru ya radio nitwe bami aho mugiye kugezwaho amakuru nange MRA cyangwa se Mutombara Fiki Alexis mugiye kugezwaho muri aya masaha ya saa sita reka ingingo z'ingenzi tuzanzike wowe wagoswe reka nkurusheshe matopic topic nawe ivuga kuri iyo nta kibazo ndayiguhaye kuko aravuga kuri iyo wamaye oya ntago nabihindura wowe wumvaga ko ari ibintu byoroshye vuga kuri iyo nawe nta kibazo ahubwo windira iminota aya ariko muto njye uko biri nakurusha reka ayo ni amagambo twagiye aha turi ni mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi umudugudu wa Rugeyo iyo ni televiziyo uri gukoreraho cyangwa wageze mu karere aya njyewe ndavuga amakuru yanjye uko mbishaka nawe avuga amakuru yawe uko ubishaka sawa urakoze nanjye ndabivuga ok twagiye gusa ngo yo wanandogoye aha turi ni mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi ahazwi nko muri centre ya Kayumbo aho twari turi kugenda dushaka amakuru nk'ibisanzwe nko kuri TV1 tukabona umugabo bita Ndahiro Valence ari we watemaguye urutoki rwa mugenzi we twabashije kumenya impamvu icyiza cyabyo iyo nkuru yapfuye wari kuzanamo n'abandi bantu batagutumye wewe twe twakoreye kuba turi kumva abantu bacu okay mani reka nanjye oya ubwo reka twakomereje ubwo uratangira mu kanya ubwo nanjye ndabivuga uko mbishaka aha turi ni mu karere ndiganye nanone aho ntago nabe mwaramukanye amahoro kandi mwirirwanye ukuntu kandi kwivugira amakuru mwiriwe neza mwe mukomeje gukurikira amakuru ya nitwe bami tv aho mugiye kugezwaho amakuru nanjye muto mbarafiki Alexis afatanyije na ubwo nta muntu dufatanyije amakuru yacu reka tuyanzike tuhere mu karere ka Bugesera mu murenge wa Granze yereka basi dinjire topic nta kiba wendi topic amakuru go bya okay abanyeshuri babiri babagongeye mu muhanda aha turi ni mu karere ka Kicukiro ahazwi nko mu mujyi wa Kigali muri centre ya Rugarama ubwo abanyeshuri babiri bazaga kugongwa n'imodoka abanyeshuri rero bari bambaye imipira yanditseho GS Musenyi kandi byagaragaraga ko abo banyeshuri rwose atariho hari ikigo cyabo twabashije gukurura amakuru y'abo banyeshuri y'ahantu bataha dusanga bamwe bataha ahazwi nko mu murenge wa Musenyi ndetse n'icyo kigo cya GS Musenyi akaba ariho kiri twabashije gukurura amakuru y'abo banyeshuri dusanga bamwe bari batorotse ishuri bari bavuze ati bagiye i Kigali bahunze ishuri basi reka nkomeze nanjye reka numve ko byaza nashakaga kugiramo ntabwo bigiye nanjye ubwo ndahita mpindura ingingo numve shimpe munahindura ingingo birakura